Gente, mi hermano.
Janda guys, janda. Buretse gato. Sister, buretse. Nutwo tubera uri kuvuga ndakora. Oya, kandi sereke ibintu by'amane, kandi akutari namwe biki gihe. Iki gato twumvira. Sawa, ariko niyirukanke. Ngamumfashe mumfatira ukuboko wa mugabo. Mumfatira ukuboko. Buhagaze sister. Njewe. Sister, njewe uyu mukobwa sinza hanavuye. Noneho we araje. Urumva njyaramagarika ndahagarara. Ndemerame na hinzoga. Arambwa ngo nimuzane hano mu muhima urumva? Ndemera ndavuga ati uyu muntu ndemera ndavuga ngo uyu muntu reka muzane hano urumva nimara kumuzana twumvikanye amafaranga 10,000 sibyo nje mama amafaranga yanjye akumota nawe bumurekuye eh namurekuye eh uretse namurekuye eh hari kintu ariko ndaba mufashe okay eh twe rero nabonye ari insazi itonde gato eh twe twababonye ibi bintu ko byatangiye nge nabibona ndavuga ati reka nange mfate moto nkurikira abantu menye aba bantu aho barimo kwerekeza sawa gahunda zanyu zifashe gute uyu mukobwa ko mbona murimo ku Rwanda kandi urimo kumuhohotera
Okay, ibigaragara byo uri murumva yuko ndi kumuhohotera. Kandi nawe uri umukozi. Kandi nawe uri kuri uri iri mu kazi ubuteganya kuramuka. Uyu mukobwa njewe mukuye ahantu kukabari. Suvuze ko mwatubonye twababonye. No njarambiye ngo ni mutware mugeze muri karitsi. Musanzwe muziranye. Na ahantu nge nzira harabwo tuziranye nge nawe. Nange na ahantu muzi sha wikwidubu. Itondese mwikongera ibintu by'amahanga. Urashaka urukwe tutaranyisha. Muretse tubakemuri iki. Okay, sawa rat. Uri kumwishyuza iki? Nge ndimo kumwishyuza amafaranga muzaniye. Angahe? Na amafaranga arama amafaranga 1,200. Urumva ko rero umumotari nawe ni umunyamanyanga. Mukanya warumaze kutubwira ati ni 10,000, ubundi ngo ni 200, kuko twabibonye uyu mukobwa uko biri kose biragaragara ko yasinze, ariko natwe twafashe moto. Nk'ubu twe bwa motari tubishyuye amafaranga 1,000. Kugira ngo batugeze angaha muhagaze. Inzoga yanjye wari. Reka twumvenda ku ruhande rw'uyu mukobwa. Byifashe bite mushiki wawe? Nje iki ngiki cyankwereye inzoga. Musanzwe muziranye se? Hapa. Ntabwo uretse kugenda mota none we kwa mukuyemo inkweto nje mpamvu namukuyemo urukweto ni ukubera urugendo nkoze muzana akaba tukaba tugeze hano akanga kunyishyura impamvu bwa mbere nayemeze ngo ni 10,000 kuko nari mbonye uje kandi mo n'urumuntu w'umugabo yashobora kuba yankunze kubera umuriro yanyweye n'ahantu mukuye erega n'izi ngizi nini miliyoni mba ntwaye hatankunda ni heze si wankunda rata ariko ibyo wankunda wagera gute uranyishyura. Sister musanzwe muziranye n'uyu mumotari? Ntabwo muziranye? None se hari ahantu wari uri musangira n'abantu? Njyewe niguriraga. Wiguriraga? Niguriraga njyewe. Njyewe nta muntu ukingurira. None se ubu ni iki cyatumye usinda kuri aya manywa koko? Umwari mwiza nkawe, umukobwa mwiza nkawe. Uyu nguyu aranagereka kunywera inzoga. None muri kumwe se mfite amafaranga nta muri kwetu rwanjye. Njyewe ngavuga niba nari ndi kumwe nawe mu kabari kugira ngo umbwire ngo twasangiye. Naje se kugutega ukanywera inzoga. Kari akantu se ngo tomeyemo n'uriya mwana yanywa agacira. Mwakwishyure ubu ari kumwe 1,200 ngamo 1,900. Mota ibi byo kurwana ariko ntabwo nta muntu uri mu Rwanda. Mwebwe muri abantu b'abagabo mudukize mudukemure. Arashaka urukweto nanjye ndashaka amafaranga. Sawa nta kibazo. Noneho ukuntu bigiye kugenda. Uyu mukobwa sister ufite amafaranga 1,200 bari kukwishyuza. Nayo mfite ubundi se yangejeje mu rugo neza. None se wateze moto utari bwishyure. Ubundi se ubu yangejeje mu rugo neza koko. Si wombwe ngo ni magarare ngo wahageze. Nakubaza ngo utahe ukambwira ngo utahe kuri kari akazu ka nyuma. Tugende uhangeze. Makugeze iwawe ndahaze. Tugende uhangeze. Ni hano hakurya ndakurangira neza. None se ko mpagaritse hano. Ntuhagaze njye ntabwo ntabwo. Noneho nganyishyura ngende nyafite. Natse moto nkugezeyo ibintu ni bibiri. Ntabwo nakubwiye ngo uhagarare rwose. Ntabwo wambwiye ngo mpagarare. None ubwo bigenda gute? Mwereke ukuntu bigiye kugenda sibyo? Sister ngo ushaka ko bakugezeyo? Ushaka ko mpangeze ari mu rugo neza ubundi nkamwishyura ukamunkweto yanjye. Muri aka gahanda ndi kubona akamanuka. Nge amafaranga muri aya mange ngende nyatwaye mu ntoki. Mudukize nk'abantu b'abagabo. Urukweto rw'yambari turihagura. Okay, sawa. Itonde ba witonze. Reka manze nanakwambike. Sibyo? Niyo utamwambika. Oya, reka mwambike. Sawa. Urukweto rwa sisi. Reka nanaguhanagura. Urumva? Kugira ngo ibintu bibe byiza, utaza kuza kumbwira ngo urankata hejuru y'iki kirenge cyawe kandagije hanze. Reka mwambike. Okay. Itonde tagwa. Nge nkwambike neza kugira ngo amafaranga yanjye yamara 1,200 yuzuye kuko twebwe abamotari muri iki gihe turimo gutanga serivisi nyayo ngo si twatanze serivisi. Urakoze cyane. Amafaranga yanjye ngende ava hano nyabonye gite nkugezayo. Umva ariko nkubwire moto. Umva nkubwire. Ndabyumva. Nawe cururuka. Mushyire kuri moto yambare kasike tubagende inyuma turayaguha ariko umugezi amafaranga mugezi urakoze cyane. Noneho sister byuka ndabona uri gusinda. Sawa, reka mwambike kasike urumva. Ambara neza agakasike kugira ngo ibintu bibe byiza munyishyure amafaranga yanjye neza mwitonze. Ake ibintu byo sister n'abantu mwari muri kumwe. Papa je neguriraga cyangwa bakuru neguriraga yankwereye n'inzoga uyu nguyu rwose. Oya, je se kandi mubigaruyemo mota atsa moto ngeze. Okay, sawa. Gayicara kuri moto sisi. Gayicara.
Sarah is. What are you doing? I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Kurabona yuko biri kose yafashe moto n'amafaranga sigaranye ariko turakora ibishoboka byose tuvangaha iki kibazo tugikemuye bamugejeje hari aho bamugeza twebwe uko biri kose reka twishyurire uyu mukobwa noneho umumotari abashe nawe kuba yajya mu kazi ke imbaga y'abantu ni benshi cyane ndabona bamukurikiye bigaragara yuko atari ubwa mbere hari ibi bintu bimubayeho ntabwo ari ubwa mbere bimubayeho mota ambwiye yuko atuye hano sawa mugezaho cyangwa yibeshye n'umuryango wibeshye umuryango cyangwa aho sister vaho moto turakwishyurira tonde uyigwase tonde tanga kasike yabandiriye ngabo itonze bakwishyurire none niba mara kukwishyurira ubundi bitahire basiriye wewe basiriye Sister, okay, so. Indayago, Dayamo, we know what is this. Motari Kanzen, if we should see Mokoga or Gatoya. Tangu de Kumujana now. Oh, yeah, Kanjira. Oh, yeah, Kandi Sivjanivich. Umvang was the Rimono Gutamarina. Granes Tab. Miss Sister, Nichicha to me, Sinda, Kuraya Mamaiha. Jenny Kuriragan, empty chuck. Bany Jama Franca. Kontanje baravidiye wa muntu we nagiye nsanga udumbe vene gusa ndegurira n'undi nta myaka ijana nyine ginumbiye none se wari musangira nanjye nje niguriraga icyatumye se ujya mu kabaruka mu gasinda bigeza ngaha n'ukubera ko iyo konti yawe wasanze byaragenze gute nje baranyibye baranyibye ndayigurira rero deka itonde gato se tukubwire buretse ku duru umukobwa mwiza ihangane rwose ubutaha n'ukina n'agacupa basi ujye ugatuma ukanwere mu rugo kuko urabona yuko zagushoboye sibyo korekana bahugende none se mota gwino tujye kukwishyira mwihorere mota nanubwo suzeze cyari kwa mukobwa we wari mwiza sha kuki natagucyuye wanje koko mota Nahangaye turi bukwishyu. Ngiye muri amafaranga 1,200. Cyabiri. Ni cyabiri mu. Turarenzaho turasa tugwi cyatanga. Eh, uki murakoze cyane. Nagira ngo eh kibura tugira akantu gato tuvugana. Eh. Twe turi abanyamakuru. Uyu ni umutako TV. Eh. Buri ibyo mwakoze byose nta na kimwe tutabonye. Byose mwabibonye. Twabibonye. Ako nawe wakoze ikosa. Ikosa nakoze nanjye ari muri inchinze ndaryemera. Wakoze ikosa. Utajya ngo nagusuzugure muri izi ngofero. Wakoze ikosa. Ahumva ngo ngira ibintu bike nkubaza cyane none nta tukureka urubasha kujya mu kazi. Urakoze cyane. Umva nkubwire mota. Eh. Urabona ko umukobwa yagiye nta kibazo. Eh. Umva nkubaze. Umuntu araje araguteze. Ramukobwa yarafite inzoga. Yari yarafite inzoga. Abanje kuyinywa urabyeme. Inzoga yo kuko kubona ayinyweye. Abaye hari nk'abantu bamurogeye mu kabari. Bamurogeye mu kabari ico ngicyo nacyo ni ikibazo. Nawe ugahita usoma. Nange icyo ni ikibazo nange nagakuriye kwibaza. Gonje nabonaga yahaze ahubwo izo yarasigaje nizo yaraje kumenaho. Kuko nge nyinyweyeho hariya we araje ahita yimenaho. None akiyimenaho nibo wabibonye nihanagura wabibonye. Nanga ndumva. Zikinuka umva na uri umuntu mukuru eh sawa none nanye navuze ati reka nanjye gasigayemo nanye ngamene mu gifu eh none se nabigenzane yaramaje kuyimenaho kandi mbona hasigayemo akantu gato cyane ndavuga ati reka nanjye ngamene mu gifu twese tujye ndumumura nk'abantu banyweye eh kugira ngo nawe nituvugana mwishyuza yumve yuko nanjye nawe Komo narukiri kwerekereza amaso kugipanga burano washaka kumukurikira. Oya na tugisha kuri wewe. Oya turi abantu babagabo. Ndetse gato tugisha kuri. Nkuwe nda iyo tutabakurikira na nkitangaza makuru. Tubashe kumenya ibyanyu aho byerekeye.
Ngura nago byari kurangira paka ufatiyeho. Oya, cyuka wenda nyine kubushake bwe urumva? Na urabizi ne abantu babajama nago tujya duheza. Eh wenda mbwira ati nyine ni kuri ya urabizi nyine kuri iri yarenge nyine nanjye nahita mupfunyikira. Nta mikino. Tureba hari. Si byo se nabyo nakintu biba bitwaye abyemeye nyine. Ndarabeshya ratajama. Oya leko bimeze. Okay, we nahita ngatimbura. No gukubita kizira. Na itone gatatu nawe mu matara mushyigiki. Ewe mu matara rwose no umuntu w'umutaramu pe. Zisuko byatangiye cyangwa ubibonye none? Cyambibonye none aha ngari kuno mu matara niyo bawe rwose. Ubibonye gute? Eba no kuno mbibonye rwose mbonye twaye umugenzi amugeza hano. Eba na twese mu byukuri mu byagaragaraga twabonaga yuko bavuye gusangira kawa. Nanjye natangiye mbona yuko hari mushobora kuba muzira. Cha ku izina ry'Imana nsanze hari ku cyapa. Magaze gahatubwire nimero yawe ya momo tugushyire cyatanu cyawe natwe tubashe gukomeza izindi gahunda zacu. Sawa urakoze cyane. Ngambira nimero 078. Tonde. Yandikemo none. 078 10 5 6 9 urahita ubona amazina Nikola Jean Baptiste tugiye kugushyira icyatanu eh cya urabukoze cyane ariko se nanjye ndakubaza akantu gato utonde gato urabona ko yakugeze ho kandebe hari je abantu bohereza abandi cyuka message ndayibonye ngiye urakoze cyane ngaho mbaza tugende none se wowe kumwishyuriye kandi ko hari abandi bantu aho twabanje guserera bazaga bakavuga ngo reka bamwishyurire akabyanga wowe kumwishyuriye muziranye he nge naho muzi kandi ariko n'umukobwa mwiza nawe mbonye umukururamo ushobora nawe kuba wamwataka oya umva tukubwire mota mu kazi kacu ntabwo dushobora kubona ikibazo nk'icyo nk'abanyarwanda tureke kuvaho ngaho tutagikemura iyo namwishyurira ntabwo byari kurangira mu rwanya tukoya kurwana ubwo twari kurwana kuko ngewe iyi moto mba nyeneye kuverisa bosi kandi iyi moto nanubwo inkwirizi ba nk'ibi ngibi badahamo hano nakarakayoga ko ngo tomeye ntabwo nagushyira uyu mumotari ko yanyweye ku nzoga y'uriya mukobwa wasinze nakosa we yakoze ikosa rikomeye nkabura wenda uriya mukobwa abaye yarogiye mu kabari urumva uyu mumotari watapa ntabwo ryamusiga amahoro mota sa rero ugira akazi keza kandi ubutaha mujye mushaka uburyo mukemuramo ikibazo uko kibaye inkuru nyamukuru ntago wenda yari yo kuvuga ngo umukuremo inkweto njye mpamvu harana ni nemeye kumukuramo inkweto ni ukugira ngo agende ajye iwabo nk'uko arahamagaritse yaravuga ngo dore turahageze akambwira ngo n'amafaranga afite njye nange kusigarana inkweto akajya iwakazana amafaranga akanyishyura ariko njye ikosa naryemeye y'uko narigase ku nzoga ye Ebona nago nanwe na kambaza uyu mugabo nawe bira bintu ko wabikurikiranye